la Mbere yo prière, gusenga lire un turashaka psaume gusoma zaburi merveilleux, ihebuje, psaume 33. zaburi ya 33 duhere ku murongo wa 4, Car la parole de kuko l'Éternel ijambo ry'Uwiteka est ritunganye, droite. En allemand, mu Kidage ngo véritable. ni ijambo ry'ukuri, ni ijambo ry'ukuri, Et toutes ses œuvres imirimo ye s'accomplissent yose en vérité. ayikorana umurava, akunda gukiranuka n'imanza zitabera. La bonté de l'Éternel, Isi yuzuye imbabazi z'Uwiteka. les cieux Ijambo ry'Uwiteka ont été faits par la ni ryo parole. ryaremye ijuru, L'Éternel et toute leur umwuka wo armée mu kanwa par ke le souffle de sa bouche. niwo waremye ingabo zo muri ryo zose, ateranya amazi yo mu nyanja nk'ikirundo, Il met dans des réservoirs ashyingura imuhengeri mu bubiko. que toute la terre Isi yose craigne l'Éternel, yubahe Uwiteka, que tous les abari habitants mu du isi monde bose tremblent devant lui, bamutinye, car kuko il dit, yavuze il arrive, bikaba, il ordonne. yategetse bigakomera. Amen. Jusqu'ici, Kugeza hano rero cette mu parole. ijambo Nous avons une requête dufite particulière icyifuzo cyihariye kivugwa hano, que nous allons apporter au icyo Seigneur tuzanira Umwami Imana pour notre bien-aimée sœur kubw'umukundwa mushiki wacu Risque, qui a déjà un âge. umaze gukura cyane. Ces salutations aussi fraternelles. Mwakire n'izo ndamukanyo za kivandimwe Herbert za Keller, kivandimwe z'uwo muryango qui sont au Canada. wa Herbert Keller uri muri Canada, Mettre notre frère Herensberger n'indamukanyo za mwene data Heresberger a apporté ces salutations. yazanye Herbert Keller, indamukanyo z'umukwe we Herbert Keller. les avoir rendus. Et je demande de nouveau de le saluer aussi. Ndasaba yuko nanone tumusuhuza nanone. Turahaguruka kubwo gusenga. Père Céleste, Data wa twese uri mu ijuru, nous regardons à ni toi. wowe Nous levons duhanze notre amaso, ni wowe twuburiye amaso yacu, Nous levons nos yeux. Nous te remercions pour ta tugushimira sainte et précieuse kubw'ijambo parole. ryawe ryera kandi ry'igiciro, Que jusqu'à cette heure, yuko kugeza tu kuri uyu nous as munota conservés. waturinze, Et que kandi d'une telle manière mu merveilleuse, buryo koko tu nous nk'ubu as révélé. buhebuje ukaba waratwishuriye. Dieu Tout-Puissant, Mana ishobora byose, qui sommes-nous ese turi bande pour pouvoir kugira ngo avoir la grâce de tugirirwe parler. ubuntu bwo kuvugana nawe no kukwegera? Nous le faisons parce que nous Turabikora croyons kuko twizera que Jésus-Christ, yuko notre Yesu Seigneur, Kristo umwami wacu sur la croix à ku musaraba Golgotha, i Golgota a pris sur lui la colère de Dieu, yishyizeho umujinya w'Imana, a expié nos yikorera ibicumuro byacu, ahongerera ibyaha byacu, nous a réconciliés maze avec Dieu. atwunga n'Imana. Et en tant que réconciliés, Kandi nk'abunzwe n'Imana, ubu tuje tugusanga. Amen. et te demandons, Tugusaba parle uyu aujourd'hui munsi avec nous, uvugane agis natwe, ukore par ta parole et kubw'ijambo par ton ryawe esprit no kubw'umwuka wawe d'une manière très mu buryo particulière. koko bwihariye. Seigneur, Mwami Imana, accorde ta grâce utugirire ubuntu pour que kugira ngo nous ne regardions pas à ce que twe kureba les hommes ou bien l'ennemi ibyo abantu cyangwa se umwanzi akora, regardions à toi ariko tuguhange et amaso l'œuvre de tes mains n'umurimo w'intoki zawe parmi nous hagati yacu et dans notre vie. no mu bugingo bwacu, Nous puissions la voir tubashe et kuba tubufite, te remercier pour kandi cela. tugushimire Tout notre kubw'ibyo n'imitima yacu yose. Sauveur fidèle, Mukiza ukwiringirwa, nous remettons cette réunion tukweguriye iri teraniro mu buryo koko bw'umutimanama, koko le couvercle de ton sang. twemejwe n'umutimanama, kandi koko dutwikiriwe n'amaraso yawe Mwami. Tugusaba ngo tuyoborwe n'umwuka wawe wera mu buryo butaziguye, Mwami ukwiringirwa. Urebe ubwoko bwawe mu buntu bwawe, kandi uhe umugisha umurage wawe,
conduis-le sur uyobore le droit mu chemin nzira igororotse kugira ngo umwanzi ye kuburimbura. Nuko mwami Mana turagusabye ngo dukomeze uyu munsi, udukomereze mu kwizera, sauve ukize celui qui n'est pas encore sauvé, utarakizwa, guéris, ukize indwara, délivre ubature du malin, ubatureho iby'umubi byose, sauve ubature ukize l'évangile, ubutumwa bwawe bwiza nanone bundi bushya, puissance de Dieu. bube imbaraga z'Imana. Mwami Imana yacu, Accepte la louange, wakire uguhimbazwa l'adoration no gushimwa et l'adoration no guhimbazwa d'éternité kugeza mu iteka ryose. Haleluya. dans le Saint-Nom. Mu izina ryera rya Yesu Kristo. Amen. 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 Nous nous asseyons. Turicara. Je voudrais comme première chose Ndashaka rero nk'ikintu cya mbere qu'on mette beaucoup de salutations gutanga indamukanyo nyinshi za kivandimwe tous nos frères et kuri bene sœurs. data na bashiki bacu bose bo mu Buhindi. J'ai été presque 3 semaines Namaze ibyumweru hafi bitatu en Inde et j'ai mu traversé Buhindi, le pays et je crois qu'en tout nambuka igihugu cyose. 1000 Muri rusange nagenze ibirometero 6,000 par ndi mu avion, ndege, en mu voiture, modoka, et tel que c'était, kandi nk'uko byari biri, beaucoup remettent benshi des salutations. baboherereje indamukanyo za kivandimwe, Et particulièrement kandi mu buryo bwihariye mwene data Arthur il y Davis a plusieurs années était wigeze kuza hano hashize imyaka myinshi aha hantu et avait rendu un témoignage. agatanga un bref témoignage. ubuhamya bugufi. Il a demandé spécialement Yasabye mu buryo bwihariye que je yuko puisse saluer nabasha gusuhuza bose Zurich très mu buryo cordialement bwa kivandimwe. de tous. Vous saluez Ngo mwese mbasuhuze, mbahe indamukanyo za bene data na bashiki banyu bo mu Buhindi. Turashaka rero kwitondera ibyanditswe bike byo mu byanditswe byera. Je devrais encore nommer cet exemple. Ati ni ku bwanjye wenda nakagombye kuba navuze kuri urwo rugero. Yari muri uwo murwa wa Matrat, Alors que le ubwo pasteur umupasitori de cette église wo muri urwo rusengero dénominationnelle écoutait muri ry'abanyedini yumvise ikibwirizwa cyanjye, hanyuma aza ansanga arambaza ati se umunsi ukurikiraho avoir du temps pour un entretien. ati ese ntiwagira umwanya kugira ngo tuganire. Ndamuga nti n'umutima ukunze. Yari afite ibibazo bibiri Qu'il avait lié à sa personne. ibyo yari afite muri we. Arambaza ati Prétendez-vous ni ubuhe burenganzira mwaba mufite kugira ngo muvuge yuko mwene data Branham est le prophète, ari we muhanuzi wa nyuma watumwe n'Imana mbere yo kugaruka k'umwami Imana? Icyo nicyo kibazo cya mbere. Ikibazo cya kabiri en fait, appartenant à la première, cyari était gifatanye n'icya mbere. Mu by'ukuri cyari ngo niba ariko biri, kubera iki? est-ce que toutes les Kubera iki églises amatorero yose ya kidini n'ont pas reconnu son mission? atigeze amenya ubukozi bwe? Et vous pouvez bien vous Noneho imaginer mwakwibaza que deux de telles yuko ibibazo bibiri nk'ibyo sont pour moi kuri jye des questions très précieuses. ari ibibazo koko bifite igiciro cyinshi. Les questions n'auraient pas pu être mieux Nta kundi byari kubazwa neza gusumba uko, kandi nk'uko Imana iteka imfasha ni nako byagenze. Nanone icyo gihe naravuze nti mukundwa nshuti yanjye, ntabwo ari jye uri bugusubize, ahubwo je vais laisser Dieu ndareka Imana yonyine igusubize. ne disant rien Nta kindi kintu mvuga, ahubwo nsoma gusa imirongo yo muri Bibiliya ihamiriza ibyo. Et qu'est-ce que je dois vous Ese dire? n'iki kindi nababwira? J'avais lu tout un nombre de Nari versets. narasomye Et l'homme a sauté. ibyanditswe byinshi byo muri Bibiliya, maze uwo mugabo arahaguruka, arasimbuka, mfata ukuboko ku meza, arambwira ati Dieu m'a répondu. ati Imana yanshubije. J'ai maintenant reconnu Ubu au travers des Écritures. menye nshingiye ku byanditswe byera. Arambwira ati mwene data runaka na runaka bari hano baravuze gusa ngo umuhanuzi yaravuze ngo umuhanuzi yaravuze ngo umuhanuzi. Qui a pris la Bible? Ni wowe wa mbere ufashe Bibiliya
kandi ureka Imana ivugana nanjye inyuze mu ijambo ryayo. Yaje ku meza ansanga arambwira ati uhereye none iri ni itorero ryawe, muramutse uje mu Buhindi ushobora kuza ukabwiriza hano ijambo ry'Imana. Yaransabye ku birebana n'umubatizo wo mu mazi mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Bakundwa, Imana niyo kwiringirwa, ntabwo dukeneye kugira impagarara. Niba koko ariyo yadutumye ishyira mu kanwa kacu amagambo tugomba gusoma, ikayashyira mu mitima yacu, ikaduha ibyanditswe, nuko niyo yonyine iba ivugana n'imitima yose iciye mu ijambo ryayo no kubw'umwuka wayo. Amen. Ibyo rero ijambo ry'ubuhanuzi koko muri iyi minsi kuri jye ryahindutse rishya mu mutima wanjye, ryuzuye umutima wanjye, kubera yuko ari icyerekezo cy'Imana, ijambo ry'ubuhanuzi. Abantu muri kino gihe batagize igice cy'ubuhanuzi, ntibabashe kurihabwa rihishuriwe ngo bahabwe icyerekezo, nuko ngo bahabwe ingingo zose izo bashakaga kwandikaho, cyangwa ngo bavuge kuri Israheli, bavuge ku Burusiya, ku mvura ndetse no gutoswa n'imvura, no kuri izo ngingo zose zikubiyemo. Ariko bo gusa ngo uwo nguwo gusa kubw'ubuntu bw'Imana. Ndashaka kuvuga ubu mfite koko bivuga mu buryo bukomeye cyane kugeza ku ngaruka ya nyuma y'uko umuntu utemera muri iki gihe cya nyuma cy'ubuhanuzi inshingano y'umurimo y'umuhanuzi watumwe n'Imana. Nibyo ku bw'iki gisekuruza cya nyuma cy'ubuhanuzi utemera iyo nshingano y'umurimo yataye inzira mu byo yibwira ko azi. Ijambo ry'Imana ry'ubuhanuzi ni umucyo umurika ahacuze umwijima. Ko niko Petero icyo gihe yabyanditse, kandi niko biri uyu munsi nanone. Ugendana n'Imana ntashobora kunyura iruhande rw'ijambo ry'Imana n'amasezerano yayo, ntibishoboka. Ibyanditswe byinshi narabibonye, nashaka kubisoma uyu munsi, byatumye mbasha kubyitondera. Mujya mwakira ibibwirizwa byinshi bya Mutata Baranamu, njya mbiboherereza. ku bw'ibyo mushobora kubyinjiramo mu buryo bwimbitse. Ariko nk'umuhanuzi Yesaya igice cya 11, Yesaya 11 umurongo wa 11, uwo munsi Umwami Imana azarambura ukuboko ubwa kabiri, igarure abantu bayo basigaye bacitse ku icumu. Kugeza hano uwo murongo, iyo mvugo ngo ubwa kabiri, ngo muri icyo gihe muzi ko habayeho ukuza kwa mbere k'Umwami Imana, hazaho kuza kwa kabiri. Habayeho umuhamagaro wo gusohoka wa Isiraheli bava muri Egiputa kubw'ukuboko kw'imbaraga kwabashije kuramburwa, kandi ku iherezo ry'iminsi Imana yarambuye ukuboko kwayo kugira ngo igarure ubwoko bwayo, ibukure mu mahanga atandukanye, kuko igihe cyari gisohoye. Ku bw'ibyo
Au chapitre mu gice 13, cya 13 il était écrit handitswe concernant le ku jour du birebana Seigneur, le jour n'umunsi saint. w'umwami ndashaka mu ndagano ya kera n'indagano nshya Vous montrer la liaison. kubereka isano. Ésaïe Yesaya 13, 13 verset 2. umurongo wa 2 Sur ngo une montagne nimushinge ibendera ku musozi dressée muremure, une bannière, ku musozi muremure élevez w'ubutayu, la voix vers eux. mubarangururire ijwi, Faites des signes mubarembuze la main, kugira ngo binjire afin qu'ils mu marembo franchissent les y'imfura, portes des tyrans. kugira ngo binjire mu marembo y'imfura. J'ai donné des Nategetse ordres intore zanjye kandi à ma sainte armée. nategetse intore zanjye kandi nahamagaye ingabo zanjye z'intwari zishimana ubutwari ngo zimare uburakari, Ceux qui se réjouissent de ma zishimana grandeur. ubutwari bwanjye cyangwa gukomera kwanjye. On entend une rumeur sur les Ngo- montagnes comme celle. nimwumve ikiriri cy'abantu benshi ku misozi miremire kimeze nk'icy'ishyanga rikomeye. Mwumve n'urusaku rw'amahanga y'abami ateranye. Uwiteka Nyiringabo L'armée qui va combattre. aragera ingabo zo kujya ku ntambara baturuka mu gihugu cya kure ku mpera y'ijuru, L'Éternel et les instruments bazanye n'Uwiteka n'intwaro z'uburakari bwe ngo barimbure igihugu cyose, toute la contrée. ngo barimbure igihugu cyose, mu Kidage ngo barimbure isi yose. Gémissez car le jour de ngo nimuboroge kuko umunsi w'Uwiteka uri bugufi, uzaza ari umunsi wo kurimbuka uturutse ku ishobora byose. Ibyo bizatuma amaboko yose atentebuka n'umutima w'umuntu wese ukuka. Baziheba umubabaro n'uburibwe bizabafata, bazababara nk'umugore uri mu nda, bazarebana bumirwe, kandi mu maso habo hazatugenzeza hase n'umuriro, hazatugengeza hase n'umuriro. Turiho mu gihe muri cyo dushobora kwitega yuko, kandi tugomba kwitega yuko ibintu bya nyuma byanditswemo byose bibasha gusohora. Nuko rero niba twebwe, kandi ibyo tugomba kubikora, niba twitondeye imiterere ya politiki n'ibirimo gusohora ubu ngubu, twabona yuko byose birimo gukora bigana kuri iyo ntego idasanzwe. Kandi ndashaka yuko tubasha kubona ibyo bintu bitatu, ibyo Mundata Branham mu buryo bw'ubuhanuzi yashyize hagati, tubashe kubyakira n'imitima yacu. Hariho ibintu bitatu bizabaho, kandi Imana yirinze yarinze byose kugira kubwo gusora kwabyo, yarinze byose kubwo gusora kwabyo. Ibyo rero bizasohora neza ku iherezo, kuko aho niho mu Isiraheli niho izo ngabo zikomeye zizabaho, zizabasha kuneshwa kandi zikarangirira aho ngaho. Naho ubundi ibindi byose bizashyika n'ibizaza bizaza mbere yaho, kuko aho ariho bizarangirira. Ibyo dushobora kubisoma mu muhanuzi Ezekiyeli nawe 36 na 38, umuhanuzi Yoweri 2:3, no mu bindi byanditswe byinshi. Ariko nanone havugwamo Vatikani ndetse no kurimburwa kwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kandi niba tuvuze kuri ibyo bintu,
Alors ce n'est pas parce ntabwo ari uko bitunejeje qu'elle nous amuse, cyangwa pas parce que bidushimisha nous voulons oya que cela nta nubwo arrive twifuza yuko ibyo bizabaho gutyo, mais c'est parce ahubwo que ni ukubera yuko nous respectons twubaha Dieu dans ses Imana mu décisions. mu migambi yayo, kandi twizera yuko ibiba byose Se passera avec bizasohora mu gukiranuka avec raison. kandi Et mu Dieu kuri, n'aura kandi pas yuko besoin de Imana itazisegura ku muntu uwo ari we wese. Turabona que les choses yuko maintenant ibintu sont en ubu train ngubu d'aller vers birimo bigana aho, purement à caractère politique kandi du Vatican. ari ibintu koko bishingiye kuri politike, kuba Vatikani ikururirwa muri ibyo bintu, Et que kandi yuko cette paix ayo mahoro qui est menacée d'échouer et qui n'était même pas asa là, nkaho qui sera azanishwa, là, qui sera atigeze abaho, qu'une atazanabaho, ari amahoro ya nyirarureshwa, que des choses maintenant yuko ibintu ubu ngubu byaba birimo kuba pour kugira ngo introduire la phase finale. kugira ngo Les igice cya nyuma kibashe gutangira. Abanyapolitike batagije ukwiringirana bamwe ku bandi, bakeneye umuntu ugamye uwo babasha kwiringira, ariko cela aussi un jour, ibyo nabyo umunsi umwe bizahinduka, car d'après Frère Branham, kubera yuko nk'uko Mudata Branham yabivuze, une bombe tombera sur le Vatican. igisasu kizagwa i Vatikani. Mwabisoma mu byeshuro 18 byanditse inshuro 3 L'un après l'autre, mu buryo bukurikiranye, yuko mu isaha imwe ku yindi uwo murwa ukomeye uzarimbuka. ici il s'agit pour Hano moi kuri jye d'une ikigambiriwe n'iyi mvugo iyo Pawulo mu Batesaloniki ba mbere au chapitre mu 5, gice cya 5 au verset umurongo 3, wa 3 ici dans Isaïe 13, yavuzeho verset hano muri 6, Yesaya car le jour de 13 umurongo wa 6 ngo nimuboroge kuko umunsi w'Uwiteka uri bugufi, azaza ari umunsi wo kurimbuka. Ngo nicyo gituma ngo amaboko yose atendebutse n'umutima w'umuntu wese ukuka baziheba, umubabaro n'uburibwe bizabafata, bazababara nk'umugore uri kunda, bazarebana bumirwe, kandi mu maso habo bazakugenzeza hasi nk'umuriro. Hano nko mu Batesalonike nanone niko byanditse. Murabona yuko uburyo ki abahanuzi n'intumwa kubw'umwuka wera umwe babashije kwandika kandi bakabasha kuvuga. Hano haravugwa ngo mu Batesaloniki ba mbere 5, Batesaloniki ba mbere 5 duhere ku murongo wa 2, kuko ubwanyu muzi yuko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'umujura nijoro, ubwo bazaba bavuga bati ni amahoro, nibwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite, kandi ntibazarokoka. Ese nibyo twasomye cyo kimwe, ayo magambo cyo kimwe mu muhanuzi Yesaya umurongo wa 8 igice cya 13. Hano Pawulo ntabwo yahagarikiye aha, ariko ahubwo yaranditse umurongo wa 4 muri Batesaloniki ba mbere 5 ngo ariko mwebweho bene data ni muri mu mwijima, mu Kidage ngo ntimukabeho mu mwijima, ngo uwo munsi utazabatungura nk'umujura. Nubwo isi yose, abatuye isi bose bazatungurwa nk'uko umugore atungurwa n'inda, hariho abantu ku isi batazatungurwa, kuko Pawulo yanditse hano ngo ariko mwebweho bene data ntimukabeho mu mwijima, ngo uwo munsi utazabatungura nk'umujura. Hano rero haravugwa ku munsi umwami Imana. Ubu rero turagera ku ipfundo ryo gutumwa k'umuhanuzi wa nyuma, w'umurongo wa nyuma
du dernier prophète w'umuhanuzi wa nyuma mu ndagano ya kera handitswe ngo nzaboherereza w'umuhanuzi Eliya mbere y'uwo munsi uteye ubwoba w'Uwiteka utarasohora. Kubera iki tutakiri mu mwijima birebana n'ibi bintu? Ni ukubera yuko ese ni ukubera yuko tumeze neza gusumba abandi? Oya, ariko ni ukubera yuko Imana yaduhaye ubushobozi bwo gufata mu buryo bukomeye ijambo ryayo, tugatega amatwi ijwi ryayo muri iyi minsi, no kwakira mu mitima yacu icyo afite kutubwira muri iyi minsi. Rero umwami Imana yabashije kwirinda, cyangwa se yirinze ntiyasohoza urubanza rwayo. Abantu benshi n'amateraniro menshi agaragaza ko yubaha Imana azabasha gutungurwa cyane mu buzima bwabo. Ntabwo wanyura iruhande rw'Imana ngo unyure iruhande rw'ijambo ryayo ngo wibwire yuko ngo wazajya imbere y'Imana ngo uvuge ngo haleluya, ngo ndi hano, mbese ntunezerewe kumbona ngo mukundwa mukiza, ngo kuba naraje imbere y'Imana. Siko biri. Imana yohereza ijambo ryayo kandi igasaba abantu yuko bashaka kuzarama imbere yayo, yuko babasha kubaha Imana n'ijambo ryayo, babasha kwemera abo yatumye ndetse n'ibyo yemeye ko bibwirizwa no kwizera ibyo yababwiye. Utabasha kubikora nuko ababuze ikintu cya mbere, ababuze gutinya Imana, kandi gutinya Imana iryo tangiriro ry'ubwenge bukomoka ku Mana, itangiriro ry'ubwenge buva ku Mana. Ese ubwenge bw'Imana buri he? Niba gutinya Imana kuramutse kudari mu mitima yacu, ese ni gute dushaka kwakira ubwenge bw'Imana buturutse hejuru? Imana ibanze kuduha uko gutinya mu mitima yacu, hanyuma ibyo mu minsi yacu yose yo kubaho tutitaye ku byashyika tubashe kugira uko gutinya. Mu muhanuzi Yoeli 3, aya magambo azwi yanditswe no muri Petero mu byakozwe n'intumwa 2 umurongo wa 17, yayo Petero yavuze ayakuye muri Yoeli 3. Muri Yoeli mu gifaransa biri muri Yoeli 2:28, ariko dusome muri mu byakozwe n'intumwa 2:17 ngo nuko ngo uku niko bizaba mu minsi y'imperuka, nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose, kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura, n'abasore banyu bazerekwa, n'abakambwe babarimo bazarota, ndetse n'abagaragu banjye n'abaja banjye. Muri iyo minsi nzabasukira ku mwuka wanjye, bazahanura, nzashyira amahano mu ijuru hejuru, nshyire n'ibimenyetso isi hasi, amaraso n'umuriro no gucumba k'umwotsi. Izuba rizahinduka umwijima n'ukwezi ruhinduke amaraso, uwo munsi mukuru kandi utangaje w'Uwiteka utarasohora. Kandi umuntu wese uzambaza izina ry'Uwiteka azakizwa. Amina. Kandi umuntu wese uzambaza izina ry'Uwiteka azakizwa, agakiza kazaba ku musozi Siyoni n'i Yerusalemu, nk'uko Uwiteka yabisezeranije mu Kidage, ndetse no mu barokotse abo Uwiteka azahamagara. Imana yatanze agakiza, kandi abo bose bizera ako gakiza n'imitima yabo yose, batabikoresha ibitekerezo byabo bya muntu,
ngo batoranye ibyo bizera cyangwa ibyo batizera, ariko bagomba kwizera ijambo ry'Imana ryose. Ntabwo bakunda ko ibyo bivuga gutyo. Aburahamu mu buryo bwo hanze n'ibitekerezo bye yabashije kubona yuko umubiri we n'umubiri wa Sara yari imibiri imaze gupfa mu mikorere yayo, ariko ntabwo yemeye kuzimizwa nuko umubiri we mu buryo bwo ku isi wari umaze gusaza. Ntabwo yabashije kwemera kuzimira kubwo kutizera, ariko icyari mu mutima we ni ukuvuga mu ijambo ry'Imana ry'isezerano. Yarabyizeye kandi yiringiye umwami Imana. Yabonye yuko bikwiriye gusohoza ibyo Imana yasezeranije, nubwo ibintu byo ku isi bigaragara byamugaragariraga uko ari ibintu bifatika. Ni nako bimeze kuri twese rero. Niba twaba dushaka kureba ibirimo kuba bugufi bwacu mu buryo bwo hanze, icyo gihe wakwifuza gufata imitwe yacu n'amaboko yacu tukavuga tuti, mwami Imana, ngo icyampa ugakomeza n'undi ushaka. Ariko kubera ko twizera ijambo ry'Imana ry'isezerano, kandi ibyo mu minsi ishyika ndetse iri imbere cyangwa no mu mezi ari imbere, iyi ni imyaka, kandi niba umwami Imana aduhaye indi myaka imbere tuzabishimangiraho. Ijambo ry'isezerano ry'Imana ni alpha kandi ni omega, ni A ni O, ni alpha na omega. Ku byo Imana ikora mu buzima bw'umuntu, ku byo Imana ishobora gukorera mu bugingo bw'umuntu ku bw'iteka ryose, twabashije gushimangira cyane yuko iyi mbuto ari iya ngombwa kugira ngo habashe kuboneka ukuvuka. Wenda tuzanandika kuri ibyo, bizaba ari byiza, kubera yuko udashobora mu buryo buhagije kubivugaho mu buryo bwuzuye. Ese ni iki cyabaye mbere yuko Kristo ijambo yambara umubiri? Habanje kubaho umwari. Yaravugaga ati nta mugabo nzi. Nimutekereze, ese muribaza yuko byanditswe gutyo gusa muri Matayo 25 ngo nuko ubwami bw'Imana buzagereranywa n'abari 10 ku iherezo ry'iminsi, ku iherezo ry'igihe cy'ubuntu, Imana izaba ifite abantu abo mu buryo bw'umwuka bafite umutima koko w'isugi, kandi badakora ubusambanyi ubwo ari bwo bwose bwo mu mwuka, kandi bazabyarwa bakomoka ku mbuto yera itabora y'ijambo ry'Imana, kandi iyo mbuto ni ijambo ry'Imana bayakira mu mitima y'isugi muri bo, mu mitima yabo y'isugi. Haleluya. Igihe byo byashyikiye Mariya byari bitarakaba iherezo, byari bitararangira byose. Ijambo ry'isezerano niwe ryajeho araribwirwa, ariko hanyuma ni nyuma yaho ntabwo byarangiye, nibwo umwuka w'Imana hanyuma wamujeho, maze umwuka w'Imana yamujeho, hanyuma asohoza ijambo ryabashije gushyirwa muri we, kandi ibyo nibyo bigambiriwe ubu muri iyi minsi. Ntabwo ari impaka ku byo mwene data Branham yavuze, ariko ikigambiriwe n'ipfundo n'ubutumwa bw'Imana n'amasezerano y'ijambo ryayo ku bw'uyu munsi, bigomba kwizerwa bikakirwa mu kwizera n'ubwoko bw'Imana. Buri wese
ashobora kwicara ahantu runaka n'abandi akajya impaka akagira ibyo avuga byinshi cyangwa akaba afite byinshi ashaka kuvuga, ariko ku bw'ibyo ntihagire ikintu kiba muri ibyo biganiro nk'uko kuri Kristo umukiza wacu nk'uko byari bimeze kuri Kristo, ni nako kubwo kuvuka kwe ni nako bigomba kumera ku bacunguwe bose. Bayoboye mu gusohoka, barezwa, baratunganywa, bashyirwa ahitaruye, batandukanywa n'ibintu byose bidahuje n'Imana, bidahuje n'ijambo ry'Imana, kugira ngo umurima mushya ubashe guhingwa, gutunganywa, maze imbuto y'Imana itabora ibibwe mu mutima wateguwe, imbuto nziza, ingano y'igiciro cyane, ihenze cyane, nta kamaro yagira iramutse iri ahantu runaka gusa, ihunitswe ahantu runaka, itabibwe, nta mumaro yagira. Kandi si ugupfa kubiba uko umuntu yishakiye mu nzira, mu mahwa n'ubutaka butahinzwe, oya, si cyo kigambiriwe. Ibyo nta mbuto byakwera. Imbuto 100% nk'uko ibyo bitegerejwe ku mbuto, ntabwo ibyo byaboneka. Ariko igihe cyo kugaruka k'umwami Yesu Kristo, biravugwa yuko ubwami bw'Imana buzagereranywa n'abari 10. Hamwe n'ibyo, ni abizera, kandi abizera nyakuri bo muri iyi minsi. Biravugwa abizera nyakuri bo muri iyi minsi. Abo rero ntabwo bigeze bakorwaho n'umugabo uri wese, barindiwe Imana kugira ngo bazakire ijambo rye ryera. Kandi ku birebana n'ibyo nanone twavuze kuri ibyo, nuko twese dukomoka, twaturutse mu madini atandukanye, ahabaga ikibwirizwa kivanze no kubiba kuvanze, bikaba byareze imbuto zivanze. Ariko noneho ubu icyo gihe cyararangiye kuri twe, kandi Imana irashaka yuko imbuto itunganye ijambo ryayo ibibwa, ntagire ikindi kibibwa. Hano rero tuhinduka, tuguma aho ngaho tudafite kwiyegana ikintu na kimwe icyo ari cyo cyose, kandi ibyo tubikora kubera umwami wacu. Nta nyigisho cyangwa ibitekerezo cyangwa amahame afite umwanya wayo, iby'inzaduka ku ijambo ry'Imana, aho ijambo ry'Imana ryashyizwe ku gitereko cy'amatabaza, byakagombye kuba byeruye kuri bose yuko insobanuro bwite zose za muntu n'inyigisho za muntu, ibyo byose nta mwanya bifite. Niko byari biri. Unavuganye n'umuntu yemeranyaga n'icyo gitekerezo, avuga ngo buri mwizera wese upfa ngo ntago aguma mu isanduku, ngo mu minsi 3 ngarazamurwa. Uwo muntu niko yatekerezaga, nako yizeraga. Icyo ntago ari ukuri, nta nubwo biri mu byanditswe byera. kandi nari nzi mu mutima wanjye ngo niba abantu bafite mu mitima yabo inyigisho y'ikinyoma itari mu Bibiliya nk'iyo, ese Imana yakwemera ite yuko ijambo ryayo mu mutima nk'uwo bivangwamo n'inyigisho z'insobanuro nk'izo? Ibyo ntibishoboka. Imana ishimwe yuko nari ndi aho ngaho mu gushyingurwa kwa Data Branham, washyinguwe nyuma y'igihe cyateganijwe. Nuko naraho ndi imbere y'isanduku ye yararimo, kugira ngo mbereke yuko ayo magambo ari ikinyoma, ngo mbereke nanone mu buryo bweruye yuko ayo magana y'ibyigishwa, ayo abantu bafashe nk'aho ari ay'igiciro, bibwira nk'aho agakiza kabo gashingiye kuri yo. Mureke mu rukundo mbibabwire, niba mushaka kuba muri abo ngabo muri iyi minsi ya nyuma, koko nk'abari
nk'abari bashyizweho n'Imana, bahawe kuba abari n'Imana, koko mureke byose ibidahuje koko n'Imana n'ijambo ry'Imana, bidahuje n'iby'Imana yageneye kubw'iki gihe, muri iki gihe byose mubireke. Ibyo byose bidahuje n'iby'Imana yahishuye mu ijambo ryayo mubireke, naho ubundi namwe ubwanyu muzagwira mu nzira nimutabireka byose. Hariho abibwiraga ngo yuko ngo muri ibyo bintu bindi ngo bashobora kubirinda, ngo bagakuramo ngo ibyiza bakabivanga n'ijambo ry'Imana. Muko imyaka yagiye ibaho umubabaro wimbitse kuko wagumye muri abo ngabo bose. Turashaka kugira ugutinya Imana n'ijambo ryayo, tukavuga tuti Mwami waravuze, ijambo ryawe ryahishuwe, amagambo yawe yahishuwe n'amasezerano kubw'uyu munsi. Amagambo yawe yahishuye n'amasezerano kubw'uyu munsi kandi afatika mu buryo bw'Imana, kandi yashyizwe mu mitima yacu, kandi nta na kimwe tugomba kuvanga. Ibyo mwene data n'uyu yarabivuze, yarabyigishije, oya, ariko tugomba kugira ukurondora k'umwuka kweruye, tukitandukanya na byose. Ndababwira nkana nanone kandi ku yindi nshuro ku byo Imana itagennye muri kino gihe, ku bw'iki gihe, ku bw'ubutumwa bwa nyuma, ibyo Imana itahishuye muri iki gihe, ku bw'iki gihe, mu butumwa bwa nyuma, ibyariho mbere byose bishobora hirya no hino kuba byaragize ikintu cyakwitwa ko ari cyiza. Ibyo ntabwo tubijyaho impaka, ariko ibyo ntabwo byari amagambo yo guhishurwa kw'Imana ku bw'iki gihe. Igihe cy'uyu munsi cyari kitaragera ku bw'ubutumwa, ariko noneho igihe cyarageze, kandi Imana irasaba ubwoko bwayo no kugarurirwa kwa byose. Ntabwo ugomba kuguma ari ubutumwa tujyaho impaka. Birakwiriye yuko ukugarurirwa guhinduka impamo, kandi yuko kwihamiriza ukwako, kandi ibyo turabyizera n'imitima yacu yose. Imana yacu yatanze amasezerano yonyine, ibera amaso ijambo ryayo kubwo kuyadusohorezamo. Ese Mariya yagombaga kugira umwete ubwe ngo asenge, arire, yirize. Yagombaga gukora ikintu kimwe, ntabwo yari kugira imbaraga ze bwite ngo yirize asenge. Yagombaga gukora ikintu kimwe, kuba yaratoranijwe n'Imana, yaragenwe ku bw'ibyo, yaragenewe kwakira imbuto itabora y'ijambo ry'Imana mu mutima we, akaryumva, akaryizera, akavuga ati Mwami Imana, dore ndi umujakazi w'Umwami Imana, bingendekere nk'uko wabivuze. Amen. Maze Umwuka Wera yamujeho, kandi imbaraga zisumba byose zamutwikirije igicucu cyazo, maze ijambo rihinduka umubiri, Kristo aravuka. Uko niko bizamera ku iherezo hamwe n'itorero mugeni. Ubugingo bw'Imana bwagenewe kwizera ijambo ryayo, byagenewe ku bw'iki gihe, bagenewe kuryakira mu mitima yabo, kandi bakavuga ngo bingendekere nk'uko wabivuze, kuko ndi uwawe Mwami. Si igitekerezo gihebuje, ubutunzi bw'Imana bwo kuba tutashyiramo imbaraga zacu gusa, ahubwo tukabasha gukururwa, tugashyirwa
muri ibyo bintu mu bwami bw'Imana, tugashyirwa mu mugambi w'Imana, tugashyirwa muri gahunda y'Imana muri kino gihe. Ese ibi si cyo kintu gikomeye cyane icyo Imana ishobora kuba yarahaye umuntu ku isi, ikamushyira mu mugambi wayo, muri gahunda yayo, mu byo yifuza mu bwami bwayo, ikamushyiramo, ikamwihishurira, ikavugana nawe. Hari ikintu kimwe ndabinginze mubashe kwizera ibyo mbabwiye. Umwami Imana yarazi yuko Mariya yagombaga kwemera, yagombaga kwizera ko yagombaga ko yatoranijwe akagenerwa ibyo. Niba hariho ubwigomeke, niba hariho ukutizera, niba hariho ugukiranuka bwite kw'abantu n'ibindi biriho, ibyo bisobanuye yuko umuntu aba ataragira ku ngingo aho Imana ibasha gukorana natwe ibyo yagambiriye gukora. Mu gihe haba hakiri ikintu cyacu bwite, ariko Imana ikora kubwo gusohoza ibyo kubw'ubuntu bwayo. Imana irakora, ikora kubw'iyo ntego, irakora kubw'iyo ntego. Igihe kirakuze cyane, itangazo ryaratanzwe, ijambo ry'isezerano ry'Imana rirahari. Bakundwa bene data, ese n'umutima wawe ushobora kuvuga uri imbere y'Imana uti ntacyo nzongera kuvanga, ndashaka kwitandukanya n'inyigisho zose n'amahame yose n'imigenzo yose yiyita ko kariya Kristo, kariya gikristo, nkakurwa muri ubwo bubata bwose. Umutima wanjye n'uw'Imana, kandi kubera ko umutima wanjye ari uw'Imana, Imana izashyira ijambo ryayo mu mutima wanjye, kandi kubera yuko izashyira ijambo ryayo mu mutima wanjye, nayo izaza mu mutima wanjye kuri iri jambo yashyize mu mutima wanjye hamwe n'umwuka wayo, kandi kugira ngo ihindure iri jambo kuba rizima yashyize umutima wanjye. Ninde wagira icyo yihimbariza ubu ukundi? Nta n'umwe. Ushaka kwirata niyirate Umwami Imana, kuba yaramenye Umwami Imana, avuga ati Mana yanjye genda umutindi, wowe Mana yera, jyewe umuntu w'umutindi w'umunyamibabaro nagenewe gutoranywa, ngenwa nawe ngo nzakire ijambo ryawe, ndyakire ndyizere ngo ndyakire. Ese ndinde? Nuko amarira aratemba mu mutima uciye bugufi, n'umwuka woroheje uciye bugufi. Nuko kuba Imana yaraduhindukiriye ikaba yatugiriye ubuntu ngo tubashe kumenya umunsi, igihe n'intumwa n'ubutumwa. Neza neza ku iherezo, mbere y'umusaruro, birakwiriye yuko iyi mbuto itunganye y'ijambo ry'isezerano ryagenwe ku bw'iki gihe n'ijambo ryahishuwe ibasha, iyo mbuto ibasha kubibwa mu mutima utunganye, kubibwa mu mutima utunganye, kugira ngo Umwuka Wera arihindure rizima, arigaragaze mu kuri kwaryo kose. Naho ubundi twasa n'abari bakira ijambo, bemera ijambo, nyamara kuri bo umwuka ntabazeho, ntibabashe kuzuzwa Umwuka Wera. Nuko rero ku iherezo bazaba ari abari b'abapfapfa, kubera yuko bazaba muri buri ntambwe mu kumvira, bakaba batarabashije kugenda bagendana n'Imana bahuje n'ijambo ryayo. Ariko nshobora kuvuga nk'uko Pawulo yabivuze mu Baheburayo 6:9, ngo nubwo tuvuga hano rero bakundwa, dutegereje kubitureba, dutegereje ibintu bihebuje kandi byiza kubw'agakiza, byiza byagenewe agakiza. Ntabwo
suivi le Seigneur en vain twakurikiye durant toutes ces umwami années, kubw'ubusa muri iyi myaka yose, umurimo wose tomber ntabwo dans le sable. uzagwa mu musenyi. Même si Nubwo parfois kenshi cela semble être bisa fou, nk'aho ariko biri, umwami Imana a pour toutes choses kuri byose un temps et une heure. afite igihe n'isaha yagennye. Là, prononcé Ibyo par yavuze byose bivugiye mu kanwa k'abahanuzi n'intumwa, il rendra ça byose réel. azabihindura kuba ukuri, Il accomplira cela. azabisohoza Il accomplira cela azabisohoza dans nos mu jours. minsi yacu, mu bugingo bwawe no mu bugingo bwanjye. Quoi qu'arrive et parte, Ibyashyika byose rero n'ont pas être dirigés ntabwo tuzayoborwa parfois n'ibyo bishyikira mu mitima yacu, mu mitwe yacu kenshi no mu bitekerezo byacu. Ntabwo tuzayoborwa n'ibyo ngibyo bishyikira mu mitwe yacu, ariko tuzayoborwa n'icyo Imana mu mitima yacu yashyizemo. Amen. et nous repassons Kandi tukakigarura ndetse tukakirinda mu mitima yacu, amagambo y'isezerano yose y'Imana yacu nous les gardons dans notre cœur tuyarindira mu mitima yacu, et nous dirons kandi tuzavuga même tuti, si mon âme nubwo et mon corps ubugingo n'abaissent, bwanjye toi, ô Dieu, tu restes mon n'umubiri wanjye et uniha wowe Mana mu mutima wanjye, uri ufite imbaraga kandi niwe byiringiro byanjye, nuko Imana ishobora byose ibashe par son esprit kubw'umwuka vivant wayo muzima dans son mu église itorero ryayo rendue vivante. ryahinduwe rizima, Très bientôt, ibashe koko vuba cyane guhindura ijambo ryayo kuba rizima muri iryo torero rizima, abantu jusqu'à koko la fin, kugeza ku iherezo bagumanye n'Imana, bagendana n'Imana n'ijambo ryayo. ceux-là qui Abo nibo atteindront bazagera le but ku ntego, pourront abo nibo atteindre bazagera ku ntego, ils verront kandi le Seigneur bazabona umwami Imana. Imana yacu qui d'une manière si mu buryo koko merveilleuse a buhebuje parlé cyane yabashije kuvuga, et qui a kandi envoyé son serviteur yohereje umugaragu wayo umuhanuzi nous envoyer le dernier ngo message atwoherereze ubutumwa bwa nyuma, pour que kugira ngo la dernière action de umurimo wa Dieu nyuma w'Imana soit introduite. ubashe gushyirwaho. Cela, nous le voyons, Ibyo byose turabibona kandi turabishima, car Dieu ne kuko fait Imana rien nta na kimwe ikora sans se révéler. itabanje kwishurira amabanga yayo abagaragu bayo aribo bahanuzi. Et il a fait dans notre Yabikoze mu et gisekuruza cyacu. cette révélation Uko guhishurwa kw'Imana turagufite, reçue en tant twakwakiriye nk'umurage, turagufite kandi twakwakiriye nk'umurage, reçu. twarakwakiriye. Cela nous a été Ibyo transmis. twarabihawe, Nous sommes tunezerewe n'imitima yacu yose ku bw'ibyo, kandi notre foi ukwizera kwacu n'est pas seulement une foi ntabwo en ari général, ukwizera mu buryo bwa rusange mais gutyo, c'est une foi ahubwo ni ukwizera qui mène au but, kuganisha ku ntego, qui est dirigée selon la parole de Dieu, uyoborwa nk'uko ijambo ry'Imana riri, ancrée dans les promesses ushorera de Dieu. imizi mu ijambo ry'Imana ku bw'iki gihe. Et ça, Kandi ibi vous pouvez me le croire, mushobora kwizera uko mbibabwiye, de croire kwizera c'est passé, ibyashyitse mu gihe cya Mose. même les scribes et pharisiens, Yemwe abanditsi n'abafarisayo nabo byari biboroheye que Dieu avait fait du temps de Moïse. kwizera ibyo Imana yakoze mu gihe cya Mose. Même cru sur la terre. Yemwe barabyizeye banabyandikaho neza, ariko kwizera ibyari biriho bisohora noneho mu gihe cyabo, Alors, c'est de ça qu'il aho s'agissait. niho hari ikibazo icyo gihe mu gihe cy'abanditsi. Nk'uko muri Data Branham yabivuze ngo abantu bashimira Imana iteka ku byo yakoze kera, Et regarde, ndetse bakanahanga amaso ku byo izakora, et passe à côté, nyamara sans reconnaître. bakanyura ku ruhande batamenya neza ndetse basuzugura ibyo Imana irimo gukora mu gihe cyabo. Et ça, c'est le problème. Aho niho hari ikibazo, Mais le peuple de Dieu ariko ubwoko bw'Imana bwo ne passe pas ntabwo à côté bunyura de ce ku ruhande que Dieu kw'ibyo fait Imana maintenant. irimo gukora Pourquoi ubu. Kubera iki? Kubera yuko Dieu, lui, Imana itatunyuze ku ruhande natwe ngo itwirengagize. Ibyo rero turabivuga duciye bugufi en tous ceux muri abo bose qui le Seigneur abo umwami Imana inyura iruhande rwabo, ntivugane nabo, ntivugane nabo, abo nibo qui vont passer nabo à côté banyura iruhande
rw'ibyo Imana izakora nanone byose. Ni kubw'iyo mpamvu dushaka kuba abashima, kubera yuko yavuganye natwe, ikavugana natwe, kandi ikatuyobora mu ijambo ryayo. Umunsi w'Umwami Imana uzashyika, uzasohora nk'umuko umujura nijoro atera. Uguhora kw'Imana kuzasohora, byose bigomba gusohora, ariko birakwiye ko itorero umugeni rihamagarirwa gusohoka, ritegurwa, rigatunganywa, rigasozwa, rigatunganywa. Dusigaranye igihe gito cyane, kandi turashaka gucunguza uburyo umwete, tugakoresha umwanya neza mu kwizera, tukinjira mu buryo bwimbitse mu byo Imana muri iyi minsi ifite kutubwira. Nuko rero turashima cyane kuba dufite ku bw'iki gihe kumenya ubutumwa bw'Imana, ndetse tukanamenya n'intumwa yatumye tukakira ubutumwa, tukagira n'intumwa. Nuko rero turagera ku musozo w'iteraniro, kandi dushobora kuvuga tuti, Mwami Imana utwakire uyu munsi. Turashaka nk'icyo gihe cya kera, nk'uko byagenze kuri Mariya, kukwegurirwa dufite umutima utunganye, kugira ngo ijambo ryawe ry'Imana ryo mu isezerano ribashe kugwa mu mitima yacu, maze umwuka wawe abashe kuza ku ijambo ryawe, ngo abashe kurihindura rizima muri twe. Haleluya! Turizera yuko ibyo twasobanukiwe icyo Imana ishaka kutubwira uyu munsi, niko ariko biri. Muvuge amina, amina. Imana ibahe umugisha. Turahaguruka kubwo gusenga. Turacisha imitwe yacu bugufi, duhumbije amaso yacu, maze mu gusenga tukomeze kuguma mu maso y'Imana. Wenda hashoboke yuko hariho bamwe bataregurira ubugingo bwabo Umwami Imana, kandi bataramenya umumaro w'amasezerano y'Imana, umumaro w'ubutumwa bw'Imana. Ku bw'iki gihe turabasengera n'umutima ukunze, kugira ngo Umwami Imana mu buntu bwe abazeho, kandi avugane n'imitima yanyu, namwe mubashe gusobanukirwa yuko atari amagambo y'ibitekerezo by'abantu atugeza ku ntego, ahubwo ukwizera mu mitima yacu, kwizera ijambo ry'Imana uko twumvise tukakwakira, mu gihe ubu duteranye turi imbere y'Umwami Imana. Ndashaka gusaba, mu gihe umuntu yakwifuza yuko asengerwa, ngo azamure ukuboko maze akumanure, kuko Imana ikubona. Murakoze, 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 murakoze. Imana ibahe umugisha. Mu by'ukuri ni abantu bashyashya, inshuti, abadusuye mu iteraniro. Ntabwo wabasha kugira imbonerahamwe kuri byose, no kuba wagira uburyo urondora ibintu. Buri teraniro riba ritandukanye n'irindi. Uyu munsi Umwami Imana yadutumiye ngo twakire ijambo rye nk'imbuto. Yadutumiye, yatuyoboye ku gushimangira ku ijambo rye nk'imbuto tugomba kwakira,
irimo amasezerano ku bw'iki gihe, andi materaniro yose nayo mu buryo bw'ivugabutumwa ndetse n'ubuhanuzi n'inyigisho. Uko biri kose umwami Imana yabahamagaye, kandi ndashimiye cyane kuba mwaza mu biganza byanyu. Nuko Imana nubwo bitari ikibwirizwa cy'ivugabutumwa cyabwirijwe, uko biri kose Imana yikururiraho abantu, ikorera mu mitima yabo. Iki ni ikimenyetso y'uko Imana iri hamwe natwe, kandi yuko ihamiriza ijambo ryayo, kandi yuko ritayigarukaho ridakoze umurimo, kandi ikora umurimo watumye Imana yohereza iryo jambo. Nuko Imana ishimwe, kandi izina ry'umwami Imana rishimwe kandi rihimbazwe. Turasenga. Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimiye wowe Mana yo kwiringirwa kubw'iri teraniro, kubw'ijambo ryawe ryera. Nibyo kubw'uku kuri kw'Imana yuko muri iyi minsi twakumvise uvugana natwe, ndetse n'ibirengeye ibyo, nuko twabashe gusobanukirwa ijambo ryawe. Mana, ndagushimiye n'umubande w'umutima wanjye n'ubugingo bwanjye. Ku bwacu twese twari umukungugu n'ivu, ariko watugiriye ubuntu, waratubonye, kandi kubw'urukundo waratwikururiye. Umwami Imana yo kwiringirwa, uw'umugisha abo bose bazamuye ibiganza byabo, kandi bashaka gushyira ubugingo bwabo ku gicaniro cyabo, ngo bagukorere, bagukurikire, bakwizere, bakwiringire. Mwami Imana, ibyo bibashobokere, kandi ubashe kubatabara mu buryo bw'imbaraga, nuko babashe ubu aho bari kumva yuko ukuboko kw'Imana kubajeho, kandi yuko Imana yabayoboye hano uyu munsi kubera ishaka kubakiza no kubagirira neza. Mwami Imana, gushimiye nuko babashe kwemera yuko wabikoze. Amaraso yawe atwikiriye ibicumuro byabo n'ibicumuro byacu, kandi aratweza. Mwami Imana wo kwiringirwa, Mana, kandi twese koko uko ibihe birushijeho guhita, tubashe kumenya neza ikigambiriwe, ubashe kuyungurura mu buryo koko bunoze, hanyuma ibiheri bisigare. Ndagushimira yuko ubutumwa kubwa nyuma wemeye yuko bwumvikana nk'impanda mu gihe cyacu. Ndagushimira kubw'umwihariko ukomeye kubona abantu benshi wahamagariye gusohoka kubw'urukundo wabagiriye ubuntu, ukabahamagarira gusohoka, kandi warabihishuriye nk'uko watwishuriye. Mwami Imana, abari mu ngorane bose, ababashije koshywa bose, ababashije kugwa bose, Mwami Imana, uzi agahinda bafite mu mitima no mu mitima yabo. Mana, ubashe gutabara. Amen. Ubashe gutabara n'ukuboko kwawe kw'iburyo kw'imbaraga, uhe ubwoko bwawe ukunesha kwa Golgota. Haleluya. Icyubahiro n'ikuzo no guhimbazwa bibe ibyawe, Mwami Imana wo kwiringirwa. Muri wowe buri buhanuzi bwose burasohora, nubwo ngo sinzemera yuko umukundwa wanjye abora,
reste. ngo ubugingo bwe bugume ikuzimu. Tu es ressuscité, Warazutse car kuko la parole l'avait prédit. ijambo ryari ryarabivuze. Haleluya. Oh, Dieu au ciel, Mana la iri mu même ijuru, chose aura lieu avec toute l'église du ni Dieu nako vivant. bizagendekera itorero ryose ry'Imana nzima. Kandi hamwe n'ibyo Ça veut dire, on bisobanuye parle ko de l'église des ushaka premiers-nés. kuvuga Alléluia. itorero ry'abana b'imfura. Haleluya. Seigneur, Mwami Imana, comment toi, le Rédempteur, ni gute wowe umucunguzi, buri jambo c'est accompli, ryarasohoye est devenu une muri wowe. réalité. Ijambo ryose ryahindutse ukuri kugeza La réception dans la gloire. kuzakirwa mu bwiza no kuzamurwa. Niko buri sezerano ryose riri, kandi buri jambo ryose S'accomplira dans rizasohorera mu itorero mugeni, s'accomplira dans rizasohorera mu itorero mugeni jusqu'à son kugeza enlèvement ku kuzamurwa kwaryo, et la rencontre kandi no gusanganira umwami wacu mu bicu n'ibirori by'ubukwe bw'umwana w'intama. Haleluya. Mwami Imana, turagushimiye, turaguhimbaje, turagushimiye car kuko tu es celui ari wowe qui a parlé avec wavuganye natwe. Haleluya. Kandi turagushimiye kubera yuko écouter ta parole twumvise ijambo ryawe, et que nous avons la grâce de twagiriwe ubuntu bwo kuryizera, et que la puissance kandi de Saint-Esprit imbaraga z'umwuka wera Haleluya. zatujeho. Haleluya. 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 Seigneur, nous Mwami te Imana, louons turaguhimbaje, et nous te remercions turagushimiye dans le mu izina Saint-Nom ryera de rya Jésus. Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.